Ndagusuje kuri iki NCPN TV. Uyu munsi NCPN TV yifuje kumenya byinshi ku nzu yubakishijwe imifuka. Tugiye kwifashisha umwenjeniyeri wubatse iyo nzu. Ngiye mugiye kubana muri iki kiganiro nitwa Cyprien. Kura subscribe kugira ngo ujye ubonera amakuru n'ibiganiro bya buri munsi NCPN TV ibagezaho. Mwatangira mutwibwira ya murakoze nitwa Nibizi Felicien nde engineer naranje muri kiste mwishami rya civil engineering uyu munsi twabasanze ku nyubako muvuga ko mwubakishije imifuka kuva muri fondation yo kurinda mugeza muyujuje turabona ari inyubako nziza ngira ngo abarimo kwireba barabona ko mutapfa kumenya yuko mwayubakisha imifuka ese inyubako koko nibyo ya ibyo uvuze koko nibyo kuva mu ntangiriro y'inonzo uretse wenda fondation inkuta zose zubakishijwe imifuka ibindi byose ni imifuka yubatse inkuta ubundi ugashyiraho ugateraho sima ubundi nziga itemera nk'uko nguko abarimo kudukurikirana barimo kwibona none se ko iyi tekinoloji imbona idasanzwe ubu tekinoloji yaba yaravuye hehe ya ino tekinoloji mu Rwanda ntabwo yari isanzwe ikoreshwa ariko ubu iyi ngiyi ni inzu ya kabiri imaze kubakwa muri iki gihugu kubera yuko mu Rwanda bitaba bisanzwe bikoreshwa yaba byabaye ngombwa yuko tubasha kuyiga mu mahanga none natwe dushaka kwizana abaturage bacu abanyagihugu bacu kugira ngo nabo bajye bayikoresha kuko ari uburyo bwiza bwo kubakwa kandi ndetse butanga n'icyizere yuko muri iki gihugu cyacu bwabasha gukora neza none se ubwo ngubwo ni iki nyine wabwira nk'abantu nyine runaka wenda basanzwe batayise ugeranyije n'izindi nzu nyine tuzi inzu zubakishije za rukarakara zubakishije amatafari ahiye za block sima ese muri make ni iki wa mbese wabwira nk'umuntu nyine udasanzwe uyizuje igereranyije n'izindi nyine mu burambe ya ino nzu ugeranyije n'izindi mu Rwanda rwacu ni uburyo bwiza bwo kubaka bibaye byiza twashishikariza abantu bose kuba aribwo bajya bakoresha mu kubaka amazu y'iwacu bitewe nuko ino nzu icyambere tugende ku burambe ushingiye ku bikoresho biba biyubatse inzu ishobora kumara imyaka igera kuri 500 rero bitewe niyo mifuka ntabwo igibasha gusaza iyo uramu yubatse bibaru ari burundu ntago wongera gutekereza kubaka ikindi ubu buryo bwo kubaka bushobora kugabanya igiciro cyo kubakaho nka kimwe cya gatatu bitewe n'agace iherereyemo ibyo rero biramutse bibaye uburyo bwo kubaka abanyarwanda bacu bishimiye kandi bagakunda byajya bigabanya amafaranga dutanga mu kubaka amazu yacu kandi none bikajya bigabanya guhora twubaka amazu asenyuka cyangwa asaza bitewe n'ibi biza byagiye bitera rero abanyarwanda niyo mpamvu tubashishikariza kuba bose bakubaka bakoresheje buno buryo nk'inzira imwe yo kwirinda ibiza kandi no kugira tugabanye amafaranga dutanga mu bwubatsi ayo mafaranga wenda akaba yabasha gukora ibindi agakemura n'ibindi bibazo bisanzwe abantu bifite mu miryango yabo twabasuye tubona inzu yararangiye ariko mu mafoto mwatweretse twabonye ari imifuka bagenda bafata bagerekera ese ni iki mugenda mufatishaho kugira ngo imifuka ikomere twabonye yuko tuzi yuko bubakisha nk'amatafari bagenda bakoresha sima bakagenda bafatisha nyine intuza amatafari kugira ngo akomere none mwebwe n'iki mushyiraho kugira ngo iya mifuka itazagwa ya muri rusange inzu yose ibikeneye ikintu gifatanya wenda niba navuga nk'amatafari yari amatafari bagenda bashyiramo nk'ibyondo hagati yari amatafari he bagenda bashyiramo isima n'ibindi ariko twebwe bitewe n'ukuntu ino mifuka yacu ibikoze imifuka uko bimeze ibigomba kunyerera hejuru y'indi
ariko kugira ngo ibyo bitabaho tugenda dushyiramo amasenyenge hagati y'umufuka n'undi kugira ngo ibashe gufata ntibashe kunyerera ariko nanone bitewe n'uko uko bigenda bizamuka kugira ngo urukuta turufatishe rugendane tugenda dushyiramo tujombamo amaferabeto ayo maferabeto niyo atuma urukuta ruhagarara neza rukagendana ariko nanone senyenge nizo dushyiramo hagati kugira ngo imifuka itabasha kunyerera igwe none urukuta tukaruzamura gutyo mpaka tugeze kuri nivo dushaka noneho tukaba twashyiraho n'igisenge n'ibindi inzu itageze ikibazo urukuta ruhagaze neza okay murakoze umuntu ashobora kwibaza kugira ikibazo nanjye nakigize ese ni imifuka yose umuntu ashobora kuba yakoresha cyangwa se n'umwihariko ya buno buryo bwo kubaka ni imifuka yose umuntu yakoresha ariko kugira ngo wenda tugabanye ingano y'imifuka mu Rwanda hari uruganda hari masoro uragenda ugakoresha ikizingo cy'umufuka muremure ku buryo uzajya ukataho uburebure bitewe n'ubwo ukeneye ariko biramutse bitagenze gutyo ino mifuka yose ya imifuka tubona ivamo imiceri amasukari imyunyu turadufuka twose wagenda ukadufata ukadupakira mitaka wamara kudupakira mitaka ukatwubakisha nta kibazo umufuka wose wakoreshwa okay urebye ino nzu ukayirebera inyuma yaramaze kuzura ushobora kugira ngo koko nagari imifuka yayubatse sha kugira ngo na matafari kuko ndabona barateye igipande bimeze neza so niriye banga mukoresha ne banga mukoresha kugira ngo mwashe kuba mwatera umucanga ku mifuka nibyomoke ya ikibazo mwarimo tubajije ni kijyanye n'ukuntu ano masima ashobora gufata ubundi umaze kubaka urukuta maze kuruhagarika neza ushobora guteraho sima igafata ariko ibyo nyine bisaba umwanya munini kuko biba binyerera ku mifuka ariko kugira ngo icyo kibazo tugikemure duhita dushyiraho utuyungirizo tumwe twa trapeze turaboneka mu makengari yose none iyo umaze kudushyiraho ukadufatisha neza ku gikuta uhituteraho sima bikoroha bigafata ndetse bikanihuta rero ushobora kubibona gutyo ukagira ngo wenda ni sima gusa ishobora gufata ariko ubushakashatsi bwerekana yuko na ushobora gushyiraho n'ibyondo nk'aya mazu yo mu giturage cyacu warangiza ugashyiraho sima ariko twebwe hano icyatumye dushyiraho sima ni uko sima ariyo ituma inzu ishobora gukomera ikamara igihe kinini ariko iyo umaze gushyiraho utwo tuyungirizo uburyo bwose bw'ibipande ushobora gushyiraho bw'ibishahuro bwaba ari bw'ibyondo bwaba ari ubw'amabuye arimo amase bakoresha mu giturage cyangwa ibya sima wenda ku bantu bafite ubushobozi byose birakunda inzu igakomera ndetse ikamera neza nkuko mubibona gutya okay murakoze nari mfite ikindi kibazo kijyanye no nendaga kuba nabaza kindi ese yaba ari kampani yaba ari umuntu ku giti cye bimeze bite ni kampani ishobora kuba yarazanye no mushinga ya uno mushinga nkuko nabatanye mbabwira ni uburyo bwo kubaka kabutari buriho mu Rwanda ndetse nta nubwo mu Rwanda abantu bajyaga babikoresha cyangwa banatekereza ko byashoboka ariko hari company yitwa AHN Affordable Human niyo yatangije buno buryo bwo kubaka rero barimo kugenda turimo kugenda tubyamamaza dufatanije nka engineer ushinzwe buno buryo bwo kubaka tugenda tuyamamaza amaturage kugira ngo turebe yuko natwe abanyarwanda bacu bamenya ko ubu buryo nabwo ari uburyo bwiza kandi bwizewe bwo kubaka ku buryo none abantu bakomeza kugenda babuyoboka iyo kampani rero niyo irimo gutera inkunga ino mishinga ari nayo igenda ibyamamaza none se dutangira ikiganiro cyacu mwatubwiye yuko abantu bazi no mushinga ari bake bazi gukoresha buno buryo kandi mu byo mwatubwiye ko ari uburyo ushobora kuba bwahenduka abantu bashobora kuba bakifashisha mu kubaka inzu zigiye ziciriritse ese ni izihe strategi murimo gukoresha kugira ngo n'abandi bantu batabizi babe babimenya ya muri ino minsi rero ubwo buryo bwo kugira tumenyekanishe mu bantu nuko twagiye twubaka amazu ya mbere twayubatse ishyorongi
yari ya kabiri tumaze kubaka mu Rwanda yo ku munsi tugeze ku munsi wo kwitanga duhamagaza itangazamakuru uretse ko no mu kuyubaka tuba twereka abaturage mu gace barimo tukagenda twigisha abaturage bamwe uburyo bwo kubaka tuvuga dukorana n'inzego z'ubuyobozi mu kujya tubimenyekanishe ikindi iyo bimaze kuzura duhamagaza itangazamakuru tukabasha kwitanga ikindi kintu gikomeye twari turimo gukora turimo turakorana n'inzego z'ubuyobozi nyine bwite bwa leta kugira ngo zibisansibilize cyangwa zibimenyeshe abaturage noneho abaturage nabo batangire bayoboke buno buryo nk'uburyo bwiza kandi buhendutse bwo kubaka okay murakoze ya bwaba ari uburyo bwiza abantu bashaka kubaka inzu zigiye ziciriritse bashobora kuba bakoresha bakoresha n'ubu ngubu ndakeka itahenda cyane so umuntu ashobora kwibaza se ashobora no gukunda ino nzu ashobora no gukunda buno buryo agakenera kuba ya gukoresha yakubaka inzu akoresha buno buryo ese ubwo umuntu abakeneye yababona gute ya umuntu aramutse adukeneye iriya nababwiraga affordable humanity ni company ifite icyicaro hariya ku gishushu hafi ya Tredis iranyubako ya Tredis niho icyicaro cyayo giherereye ariko nanone biramutse bitakubereye byiza cyangwa ngombwa yuko abasha kugerayo ushobora kumvugisha ku nimero yanjye ya telefone igendanwa noneho nkabasha wenda kugwa ibindi bisobanuro cyane bahari n'ubundi bufasha umuntu akabasha kubuguhereza okay turaza ku nyuma y'ikiganiro turi bwaze kubereka nimero mushobora kuba mwakoresha mu gihe mu bakene rero yuko dusoza ikiganiro twabasaba nyine kugira nk'icyo mushobora kuba mwabwira nk'abantu bakeneye kuba bakoresha buno buryo nyine ya murakoze cyane iki ni ikintu kiza twahoze dutegereza muri make iyo twiga biba bidusaba yuko mbere na mbere tubanza kumenya ibyo dufite noneho bitewe n'ubushobozi bw'abaturage dufite tukaba twabazana ibintu bishobora kubafasha rero bitewe n'imihindagurikire y'ikirere ibiza bisigaye bitera ni n'urwego rw'ubukungu Rwanda rugezeho turabona buno ari uburyo bwiza bwafasha abaturage bacu kuba babona amazu meza kandi akomeye abahendukiye bitewe n'ubushobozi bwa buri muntu niyo mpamvu rero dushishikariza abantu bose kuba bayoboka buno buryo yego hari ubundi buryo twari dufite bwo kubaka ariko umuntu wabasha kuyoboka buno buryo byamuha icyizere byo kuba mu nzu nziza kandi ikomeye kandi ikindi imuhendukiye bitewe n'ubushobozi afite rero nkaba nshishikariza abantu bose abafite ubushobozi cyangwa n'abumva babyifuza kuba batugana tukabafasha bakabasha babasha kubona amazu nk'ayangaya meza kandi aciriritse okay murakoze ya namwe murakoze cyane mwakurikiranye ikiganiro nk'uko nababwiye mu ntangiriro ibyo babagejeho ikiganiro yitwa Sipiriye channel yanyu ni NCPN TV bibutsa gukora subscribe kugira ngo mujye mubasha gukomeza kubona ibiganiro cyane tubagezaho bya buri munsi NCPN TV turabakunda.